Nibyigiciro kubana namwe mwese abahisemo gukurikira iki kiganiro kuri televiziyo yanyu Izuba TV na Radio Izuba. Uyu ni wa mwanya mumenyereye gukurikira ikiganiro ramba. Ni kiganiro kigaruka ku buzima kikibanda cyane ku gutanga inama kugira ngo ubuzima bwa muntu burusheho kumererwa neza gutengamare. Mu kiganiro cy'uyu munsi turagaruka ku ndwara y'igicuri cyangwa epilepsi mu ndimi z'amahanga. Muri iki kiganiro kandi turabagezaho kwiyi ndwara ishobora gufata umuntu n'icyakorwa kugira ngo ayivuze kuko uwo ari we wese ashobora kuyirwara. Usibye ubutuza kubagezaho wowe udukurikiye uraza kongukira byinshi muri iki kiganiro byerekeye indwara n'ukomeza kubana natwe. Ndi Dieudonne Muhirwa, mu kanya gato ndaje tuganire na bamwe mu barwaje indwara ndetse n'abafite mu nshingano zo kuvura abarwayi b'igicuri maze musobanukirwe byinshi kuri yo. Mbahaye ikaze muri iki kiganiro ramba. Nk'uko maze kubibabwira, tugiye kugaruka ku ndwara y'igicuri cyangwa epilepsi mu ndimi z'amahanga. Igicuri ni indwara iterwa no kwangirika k'ubwonko nibukore neza uko bikwiriye, ifata umuntu maze umubiri ukagagara, akazunguza umutwe, akarashya amaguru n'amaboko, ikamutura hasi maze agasambagurika. Iyo mimerere umuntu ashobora kuyimaramo umwanya utarenze iminota 5. Iyo umuntu afite ibi bimenyetso, abashobora kuba mu rwego rw'abantu bashobora kumara igihe kirekire basambagurika. Kugusambagurika kugaragara ku barwayi b'igicuri, abashakashatsi batekereza ko biterwa n'uko ingirabuzima fatizo z'ubwonko ziba zihererekanya amakuru ku muvuduko udasanzwe bigatuma umuntu yitura hasi. Icyakora na n'ubu nta uramenya impamvu nyayo ibitera. Iyi ndwara ishobora gufata abantu b'ingeri zitandukanye. Abantu benshi bayitiranya no kuba ari indwara iterwa n'imyuka mibi cyangwa igakomoka mu miryango, ariko abaganga bahamya ko bitandukanye n'ibyo abantu bamwe bavuga, kuko iyi ndwara iravurwa ndetse igakira neza mu gihe uyirwaye yifuje cyangwa yavujwe neza. Aba ni bamwe mu bo twaganiriye baratubwira iki iyi ndwara bayizi ndetse n'uko bayibona. Uyu mwana uburwayi bwe ni ubumuga bwo mu mutwe, ariko iyo urebye neza usanga atari nabwo bwonyine. Ajya gufatwa rero, mu gufatwa kwe yari afite imyaka 3 n'amezi abiri. Ari umwana uvuga, ari umwana ugenda, mbese ubona ko ari umwana nk'abandi. Wabonaga ko azaba umwana, kuko umwana umaze kugira imyaka 3 amaze gusobanuka uko azaba. Nyuma yabwo rero yaje kugira uburwayi ijoro rimwe, uburwayi buza gusa n'igicuri. Ubwo arahwera, mu guhera ko yamaze iminsi itatu yarahwereye, nta guhembuka, gutwararaga twicaye nyine dutegereje ko apfa. Ariko twahise tumujyana kwa muganga. Ubwo rero twamujyanyeyo kwa muganga bakora ibishoboka byose, birangira yaramaze kuba yarahumye amaso, yarapfuye amatwi, mbese wese ubuzima bwe bwose ari uko bumeze, budakora neza. None tubwiye ko byagenze, wamuzanye no kwa muganga. Kwa muganga bamufashije iki? Ese ubona ubuzima bwe hari icyo kwa muganga bari kumufasha? Ubwo icyo gihe mbere nyine icyo bamufashije yari yaramaze no kwigira atarambuka, atazi no kwitambika, ariko ubu ngo ndamutambika, ndamuhereza kwitamika, nubwo abimena hasi ariko aritamika, bigaragare ko kwa muganga hari icyo bamufashije. Ikindi nanone kwa muganga bamumariye, ubundi ubwo byumva ni inzira ndende, imyaka 13 umuntu aba yaragiye he? Kenshi abantu baza bakubwira amakuru, bamwe bakakubwira bati uyu mwana nta badayimoni arwaye, wenda nubwo mutazi guterekera ariko iwanyu mu muryango wenda harimo wigeze guterekera, abandi bakavuga ngo ibara muroze byose nta kintu. Mbese ubwo ngo iyo byagenze gutya nyine umuntu yawe gutya nta kintu abantu batavuga. Ariko ubwo twazaga kwa muganga twakundaga kugira amahugurwa, bakatwereka umuntu ufite ubumuga cyane cyane bwo icyo bita igicuri niko tukita twebwe, sinzi niba ariko namwe mukite, batubwira ko ari indwara yo mu mutwe ariko ivurwa igakira iyo umuntu avuwe. Ubwo rero twaje gutyo nyine turaza turavuza, kugeza n'uyu munsi nyine dufata imiti, ariko mu bigaragara ubona ko hari ikintu kiyongera, uko namuzanye ameze ntabwo ubungubu ariko akimeze. Hari bamwe mu bandi babyeyi bafite abana babo barwaye gutyo, cyangwa se n'abantu ku giti cyabo nabo barwaye gutyo, ariko nibumve ko kwa muganga bakwiye kuvurwa ngo bakire, aho ni iki wababwira? Wumva ari iki bakwiye gukora kugira koko bagane kwa muganga bahabwe imiti ndetse banakire? Ibyo ngibyo nyine babidukanguriye, badukangurira ko tuzajya tubwira n'abandi. Ubu rero abenshi bamwe nk'ubu ngubu njyewe ahantu ntuye
harimo abana babiri bamaze kuza kwivuza nyuma y'uwanjye, kuko nyine bavugaga ngo ni amadayimoni yo mu miryango yabo, ngo bamwe bakavuga bati ni banyirakuru babo bateje. Ariko naje kugenda ndababwana nanjye nagiye kwa muganga, ariko ngo uko bimeze icyo gihe no kuvuga ngo we yaramaze no kuba atagisinzira, yararagatana sinziriye bugacya, nkarara nkanuye, tukarara tuzunguruka mu nzu. Nuko ariko ubu ngubu aho naboneye impinduka nyine yuko nagiye kwa muganga nkabona ari icyo byamariye, ngo nyine tugenda tubikangurira abandi abo duturanye, abo tuzi barwaye iyo ndwara, tukavuga tuti mugane kwa muganga ibyo kujya mu mapfumu nta n'ikintu namaze. Batwitaho baraduhugura, imiti bakayiduha ku gihe, batubwira ko iyo wenda tubonye hasigaye nk'umunsi umwe tushobora kuza tukafata indi miti kugira ngo umwana butira cyangwa se budacya atabonye ikinini. Ibyo rero baradufasha, nta kibazo tugirana n'abaganga bacu. Utubwire hari abantu benshi baba abari mu gace ibitaro bya Bamwe biherereyemo n'abari ahandi batabasha kujyana abana kwa muganga cyangwa nabwo ngo bajye kwa muganga, ariko bakaba bakurikira televiziyo na radio. Niki cyo babwira muri aka kanya? Ubundi kwivuza ni ingenzi. Kwivuza ni ingenzi no kujya kwa muganga. Nk'ubu ngo bwenda nsubiye inyuma gatoya, uyu nguyu yaramenyekanye kubera ko yaje kwa muganga. Ariko uramutse umurekeye iyo ngiyo niyo nyine, ubwo se yazagaragara gute? Yazamenyekana gute se ko wenda ufite n'umuntu umugaye? Ariko nibura niyo nje hano ntaza nkahura n'abandi, nkareba wenda nubwo wenda mba nibwira ngo ni njye ufite ikibazo, ariko hari igihe nshobora kuhagera nkasanga hari n'undi nawe ufite ikibazo tugihuje, cyangwa se wenda hakindengeje gutyo, bigatuma nanjye mu mutima wanjye nshobora kwiyakira nkavuga nti ikibazo ntabwo ari cyanjye njyenyine, ahubwo hari n'abandi tugifatanyije. Baragicuri ndayibona, mbona abantu bayirwaye bikubita hasi bagahwera. Benshi bavuga ko ari ibintu biba ngo bari mu muryango, benshi bavuga ko bituruka mu miryango, ngo hari ibintu baba baragiye bakora kera ngo bakagenda bibakurikirana iyo ndwara ikaba yavamo. Bamwe mu baganga bavuga ko iyi ndwara yo kugwa igicuri ari indwara isanzwe ndetse ishobora no kuvurwa, hari n'imiti yayivura. Ese wowe urabyemera koko ko ibyo bintu? Byemera, ndabyemera kubera ko iwacu ariho n'umwana wari waragize iyo kibazo, ariko rero herakize ubungubu ntabwo akigwa igicuri. Amaze nk'imyaka nk'ibiri atagwa igicuri, urumva ko yashobora kuba yarakize kuba aramuvuje cyane n'abarahageze bamuvuze. Hari nk'ababyeyi cyangwa bamwe mu baturage bashaka kubona umuntu afite ikibazo cy'uburwayi bwo kugwa igicuri, bakabifata ko ari bya bintu byo mu miryango, ari amarozi, bakihutira kujya mu Banyarwanda niba bajyana umuntu urwaye kwa muganga. Wowe ni iki wababwira muri aka kanya? Kubera nk'uwo mwana yaduhaye nk'ikigero gikomeye, kubera ko umwana nyine yarivuje kwa muganga umwana arakira. Ubwa kenshi nk'aho gace k'iwacu abantu bahari bakirwaye bagerageza kugana kwa muganga cyane, yego ariho n'abandi benshi bavuga yuko ari ibintu byo mu miryango bakagenda kwa muganga bacika nk'intege, ariko abenshi bakunda kujya kwa muganga. Kujya kwa muganga nabashikariza kujya kwa muganga kuko indwara ivugwa igakira. Tukomeza tuganira rero n'abantu bari mu bitaro bya Rwinkwavu, n'abarwajije abantu bafite ikibazo cyo kugwa, abantu bafite uburwayi cyangwa ubumuga bwo mu mutwe. Reka rero dukomeze tuganire, uyu ni umwe nawe mu bo dusanze mu bitaro bya Rwinkwavu, ntago arwaye nta nubwo arwaje, ariko agiye kutuganiza tubwire icyo yaba azi kuri indwara y'igicuri ikunze gufata abantu ikabatura hasi ndetse ikangiza n'ubwonko bw'abantu. Ni indwara ikunda kwibasira ubwonko bw'umuntu imitsi imwe nibasha gukora ku buryo bukwiriye. Ku ndwara y'igicuri icyo nayivugaho ni uko mbona nyine iyo umuntu yiteye hasi, bamwe baba bavuga ngo ni inzoka ngo ituruka mu mutwe, abandi bakavuga ngo ni karande zo mu miryango. Uko tubibona ariko hari abo tujya tubona bakira kwa muganga. Haravuga ko ari inzoka. Ese koko birashoboka ko inzoka yafata umuntu ukagira mu mutwe? Ntabwo mbizi, keretse abantu baba bari gukurikirana mu kuziga. Ariko hari ababivuza bagakira, n'ubwo wenda abantu bavuga nk'uko bivuze ngo ni karande zo mu miryango, hari n'abavuga ngo ni amarozi n'ibindi. Aho ngaho kuko ibyo bavuga ni ukuri cyangwa haba harimo no kwirengagiza ko umuntu ashobora kurwara? Ntabwo bavuga ko ari ukuri, kuko icyemezo umuntu agihabwa na muganga uba yarabyigiye. Twakwemeza ibyo muganga aba yemeza kuko ari byo waba abizi abifitiye ubumenyi. Abo bantu batitabira kujyana abantu babo kwa muganga mu gihe babonetse izo ndwara, ni iki wowe nk'umuturage wabwira abo bantu? Abantu twabashishikariza kujyana umuntu kuri muganga, kuko ni wowe abifitiye uburenganzira bwo kumenya icyo umuntu arwaye. Numva ari imyumvire y'umuntu aba afite,
ariko bibaye byiza iyo myumvire yatuvamo nk'abaturage. Igihe cyose umuntu agize ikibazo cyo kuba ubuzima bwe butameze neza akaba yageze umurwayi kwa muganga cyangwa umuvandimwe w'urwayi akamugeza kwa muganga. Nabonye nanjye buza gucyo 2015 hakoma gufatwa kwe byarantunguye. Ubundi mu buzima bwe busanzwe abonaga nta mwari umwana ufite umutekano nta kibazo afite, ariko mu gufatwa kwe yafashwe mbese avuga guzwa yiruka yangiza ibintu. Ubwo nanjye mbibona ko ikigo cyo gukora mbanza gutekereza ko ari abadayimoni. Turasenga gusenga biranga biba ngombwa ko tumuzana kwa muganga. Kwa muganga bakora ibishoboka byose bamuha imiti. Ubwo kuva 2015 umwaka wose nafashe imiti hano, iyo miti yaramworohereje kugeza ubu rero iyo miti ayiriho. Ubwo buri kwezi nza kuyifata. Wigeze gukomuza ku kuba waratekereje ko ashobora kuba wenda ari uburwayi bw'amadayimoni ntubashe kubisobanukirwa ukagira abo mujyana kwa muganga, ari none hari abandi bantu bashobora kuba bagiriye imitekerereze nk'iyo ngiyo. Umaze kubisobanukirwa gute ku buryo wabwira n'abandi bahura n'ubu burwayi ko bushobora kuba buriho umuntu akaba yaburwara ndetse akaba yabona n'imiti imufasha kumuvura? Ubundi rero bujyanye mu bintu abantu bajya bibaza nabi abadayimoni tuzi ko babaho kuko, ariko mu rundi ruhande ni ukuvuga ngo ntabwo gusenga tuzi ko gusenga bifite imbaraga bifite umumaro umuntu asengerwa agakira, ariko mu rundi ruhande nanone wareba ugasanga abantu bamwe babigwamo ugasanga umuntu yize ko bamusengera ugasanga niba arangiza ibintu nk'uwo wanjye twaramusengeraga tukamusengera abantu bamwe ati ubundi umuntu nasenga ariko arimo gufa arimo kwangiza, ariko iyo anyweye imiti hari ikigabanyuka muri we. Akindi okay, nuko ngo rero kuvuga ngo yenda gusenga nanye gusenga nabyo ni byiza tuziko birimo imbaraga z'Imana, ariko mu rundi ruhande kubyo umuntu niba umuntu wamusengiye ukweza bakamusengera bira bakabona ntakihindutse n'ubugana kwa muganga. Nasanze rero bujya kwa muganga bafite ubushobozi mbese ni ukuvuga ngo umuntu nagira inama ntabwo yarwaza indwara nk'iyo ngiyo ngo yihererane kandi abaganga bashyizweho n'Imana. Imana ni irabakoresha n'ubundi ikibazo kigakemuka. Dukomeje n'ikiganiro ramba turi kuganira ku ndwara izwi nka epilepsi cyangwa indwara y'igicuri. Tujye kuganira n'umuganga ushinzwe gukurikirana aba barwayi atubwire ko iyi ndwara ifata ise ibimenyetso byayo ni ibihe, ese ni igiki umuntu ashobora gukora kugira ngo iyi ndwara abashe kuyivuza akire neza, kuko hari bamwe bafite urujijo babyitiranya no kuba ari indwara iva kumuka ku marozi cyangwa ikomoka ku miryango cyangwa akarande nk'uko bamwe mwabyumvise bagiye babivuga. Reka rero tuganire na muganga atubwire iyi ndwara. Nitwa Atanazi Nsengiyumva, ndi clinical psychologist hano muri ibi bitaro mu gashami kabashinzwe kuvura indwara zo mu mutwe. Indwara y'igicuri ni indwara ituruka ku kudakora neza k'ubwonko bitewe n'impamvu zitandukanye. Ashobora kuba yaravutse ananiwe, ashobora kuba yaragize impanuka zitandukanye aho ashobora gukomereka ku bwonko bikaba byazamuviramo uburwayi bw'igicuri. Ibyo bimenyetso rero bikagaragazwa no kwitura hasi, muri uko kwitura hasi agatakaza ubwenge, akazaga urufuzi, akaba ashobora kwikuraho ibintu umuntu muzima atakwikoraho, kwinyaraho cyangwa se kwikoraho n'ibindi bitari byiza, akaba yakwirumba ururimi, akarashya amaguru n'amaboko. Ibimenyetso ni byinshi byatewe nyine n'iyo mikorere itameze neza y'ubwonko. Iyi mikorere y'ubwonko ituma umuntu ashobora kuba yahura n'ubu burwayi ntaho ishobora kuva, ariko se ibyo bimenyetso bijya kugaragara umurwayi na ndwara ageze ku kihe kigero? Kugira ngo umenye ko afite uburwayi bw'igicuri hari ibizamini byerekana, nyuma yo kubona ibyo bimenyetso hari ikizamini kibyerekana ngo gikorerwa indera, ariko hari n'ibindi bitaro bigiye bikigira ikizamini cyuma cyitwa electroencephalogram, nicyo gishobora kukwereka ko ubwonko hadakora neza ushobora kuba ufite icyo kibazo. Ariko ibimenyetso ubwabyo nabyo bishobora kubikwereka noneho tukabyemezwa bwa burundu n'icyo kizamini. Maze kumenya ko afite ubu burwayi, ni igiki umurwayi akwiye kwihutira by'umwihariko kugira ngo koko ubu burwayi arwaye bubashe gukurikiranwa akomeze agire ubuzima? Maze kumenya ko ufite ubwo burwayi, ikihutirwa ni ukwihutira kujya kwa muganga, kuko mu giturage cyangwa se hanze aha abenshi babyita uburwayi budasanzwe,
arababyita amadayimoni, arababyita amashitani, arababyita amarozi, arabavuga ko ari imigenzo abakurambere batubahirije bikaba byagutera ubwo burwayi, ariko mu by'ukuri uburwayi buvurwa bugakira mu gihe wubahirije neza gahunda za muganga yagusabye gufata imiti udasiba. Ikikwiye rero ni kwigishwa kuba abatayirwaye cyane cyane ndetse n'abayirwaye bafite ubwo burwayi, kugira ngo babaze bakire ko ari uburwayi, iyakire bumve ko ari uburwayi bushobora kugezwa kwa muganga kimwe n'ubundi burwayi bwose, nk'uko urwara malariya ukajya kwa muganga bakuvura ugakira, ushobora kurwara n'igicuri ukaba wajya kwa muganga ubufasha bw'imiti ukaba wakira. Tubwiye ibyo umuntu yakora kugira ngo abashe kuba yavurwa akire, ariko tugarutse inyuma gato dukomeza n'ikiganiro. Ubundi iyi ndwara ifata abantu bameze bate? Ifata abantu mu bihe by'iciro? Ni abantu bizengeri bafatwa n'ino ndwara by'umwihariko? Urakoze cyane. Iyi ntabwo ari indwara ifite abo abifata bihariye. Umwana ashobora kuyirwara, umuntu mukuru ashobora kuyirwara, umukecuru ashobora kuyirwara, umukozi wa leta yayirwara, umuganga yayirwara, umuntu uwo ari we wese ashobora kuba yayirwara. Ntabwo indwara ifite abo igenewe kuba ifata, ifata abantu bose bitewe n'impamvu zitandukanye. Hari uruhererekane rwo mu miryango, ushobora kuba mu muryango wanyu hari wigeze kugira ubwo burwayi, bikaba byashoboka yuko nawe ushobora kuboneka uwo wabyara ufite ubwo burwayi. Bigeze kukubwira kuba wananiwe bishobora kuba byagutera uburwayi, bigeze kukubwira impanuka zikomeye aho zishobora kuberetsa ubwonko, bishobora kuba byagutera uburwayi bw'igicuri. Ibyo byose rero ntabwo bifite uwo bireba umuntu wese bishobora kuba byafata. Hari aho muvuze ko ishobora kuba yafata abantu biturutse ku ruhererekane rw'imiryango, aricyo kizwi wenda nka hereditaire ku bantu. Ese aba bantu bize gukomoza ko zishobora kuba ari indwara ziva ku miryango, ubwo niba bafite aho bihuriza? Turetse no ku ndwara y'igicuri, uruhererekane rw'imiryango buva ku bintu byinshi. Ibintu byinshi birashoboka, ushobora kuba ufite ibintu bikuranga byiza n'urugero ukazabisiga uwo mu muryango uzagukomokaho, nicyo kimwe n'uko ku burwayi nabwo ushobora kuzabuhereza ubwo bukomotseho warigeze kugira. Niho hantu rero dukwiye kwigisha abantu, tukababwira yuko indwara y'igicuri, hari abavuga yuko nk'uyimura gusuriye arwaye igicuri bayikwanduza, ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Indwara y'igicuri ntabwo yandura. Indwara y'igicuri ishobora kuva mu ruhererekane, ariko bitavuze yuko yandura mu buryo wirinda kwanduza. Ari uko bimeze, ntekereza ko abo twebwe twakira abarwayi umunsi ku wundi, uyu munsi twari kuba twararwaye twararembye. None utubwiye ko kuba ino ndwara ni indwara ishobora gufata umuntu uwo ari we wese, igihe yahuye na bya na za agisida cyangwa byandi mwakomojeho bishobora gutera ubu burwayi. None uwarangije kuyirwara yageze kwa muganga ari guhabwa imiti, ubuzima bwe bugenda buhinduka bute? Ese kuko bushobora kuba bwakira akongera akaba muzima, cyangwa ni uburyo bwo kumuba hafi gusa ariko nta cyizere afite cyo kugaruka mu buzima busanzwe? Ubundi bavuga yuko ubuzima bwo mu mutwe, ubuzima bwiza ni ukumera neza ku buryo umuntu ashobora gukoresha ubushobozi bwe mu guhangana n'ibimugora, agakomeza kwiteza imbere, akanateza umuryango we imbere ndetse n'igihugu muri rusange. Iyo utari muri za krize cyangwa se kwakugwa, birashoboka ko hari ibyo ushobora kwitezaho imbere. Umurwayi w'igicuri mu gihe atari muri krize, atasubiwe, ashobora kwiga, ashobora kugira imirimo ifitiye igihugu akamaro, ashobora kubaka urugo rwe neza, ashobora no gukorera indi mirimo yose. Twebwe icyo dukora ni ukugufasha kumva umerewe neza. Birashoboka yuko hari abajya bakira baka wenda kuzajya kugenda kubona ubuhamya bw'ababigeze kurwara, araza kubwira ati umaze imyaka itanu, umaze imyaka icumi, ariko ntarongera kugira krize nini kubera ko aho natangiriye gufata imiti. Ariko mbere ntarafata imiti nagiraga krize
ibyiri eshatu ku munsi mu cyumweru buri kwezi ku buryo ntavuga mu buriri ntakintu gashobora kuba nakora ariko uyu munsi hari uza akatubwira ati ndiga kaminuza ejo bundi za garaduwetinga utarakwiye ko ari umukozi wa leta atanga umusaruro turabafite bakora ibintu bitandukanye kubera ko bafata imiti neza none kuri ubu ngubu mutubwiye ko umuntu ashobora gufata iyo miti akongera akagaruka mu buzima busanzwe akiga agakora akazi agakora imirimo isanzwe y'amaboko ubuzima bwe bugakomeza none ni igihe kingana gute igihe umurwayi ufite igicuri igihe atangiye gufata imiti ashobora kongeraho ko akaba muzima akagaruka gukora iyo mirimo n'igihe ari kuyifata arakora imirimo ntabwo bimuza kuyikora n'igihe afata imiti ashobora gukora imirimo mu gihe atasubiwe atagize krize za zindi zimuzahaza igihe ari gufata imiti neza ntibyabuza gukora n'indi mirimo gusa tumurinda imirimo imfunanye imirimo iremereye birumvikana nk'umuntu ufite ikibazo cy'uburwayi none kuri ubu ngubu mutubwiye ko umurwayi uburwayi ashobora guhura nabwo uburyo yakandura uburyo yakira uko yakomeza akabaho mu gihe ari gufata imiti ariko se twakibaza kuri ubu ngubu muri ibi bitaro bya Rwinkwavu abantu bahuye n'uburwayi bangana bate ese imibare y'aba barakize bagasubira mu buzima busanzwe inganite abo mubona kuko byananiranye bo bimeze bite se byabiterwa n'iki wenda uburwayi bwa statistike nk'abarwayi twakira ku kwezi bafite uburwayi bw'igicuri baza kumbabara ntabwo nateguye imibare wenda y'abarwayi bose muri rusange ariko twakira mu kwezi abarwayi b'igicuri baturuka muri iyi zone dore ya nyuma y'ibitaro bya Rwinkwavu hagati ya 50-60 muri abo hagati ya 50-60 abenshi bameze neza barakora imirimo isanzwe ntabwo bashobora kuva mu mashuri kubera ko barwaye igicuri ntabwo bashobora kureka imirimo yabo kubera ko barwaye igicuri turabakurikirana dufite n'ubuhamya bw'abantu bakize bavuye ku miti bafata imiti hagati y'imyaka 2 n'igice kugeza muri 5 yaba adafata atayikikira amakrize tukagenda tugabanya imiti gahoro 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 kugeza igihe tuzayihagarika burundu muganga arakoze cyane ushobora kwibaza niba umuntu wese ufashwe n'igicuri atubwenge cyangwa agasambagurika ariko siko biri ahubwo hari abagira iserere gusa bagasa n'abataye ubwenge mu gihe gito n'ibiture hasi ibi bishobora kumara igihe gito cyane kandi nta ngaruka bigira ku murwayi bamwe mu barwayi b'igicuri bakunda kugira ipfunwe ry'ubu burwayi bikaba byatuma bigunga ndetse hari n'ababaha akato ariko ntibikwiye ko umurwayi w'igicuri ahabwa akato kuko bishobora gutuma ahangayika akanabura ibitotsi bikaba byaba impamvu yo gutuma afatwa n'igicuri niyo mpamvu impuguke zivuga ko abakirwayi bagomba gukora siporo buri gihe kugira ngo badakomeza guhangayika kandi bakaruhuka bihagije ikindi umurwayi w'igicuri agomba kurya bihagije kugira ngo umubiri ukore neza umuntu urwaye igicuri aba ari umuntu nk'abandi kandi ashobora gukora imirimo nk'iy'abandi batakirwaye bakora kuko ari indwara ivurwa kandi igakira ubwonko bugakomeza gukora neza aha ni umusore iki kiganiro cyagarukaga ku ndwara y'igicuri reka mbashimire mwe mwese twabanye muri iki kiganiro ramba ni ikiganiro mwagezwagaho nanjye Dieudonné Muhirwa ubifuriza kugira ubuzima bwiza mukomeze munogerwe n'ibiganiro na gahunda radio izuba na izuba tv ibategurira